Samuswe banza uyohereze wakira yayo ko ninjiye. Nanga dore fata iminota cyangwa tuvuga ati ngurayi murebe ukuntu abafana Ndetse benshi Gaswe. bari kwinjira. Umuntu wawubonye Muswe mbere y'ubuhoro rwose. Kembo nimba ari Kembo. Kembo burajya yinjiza amafaranga, ndamuzi rumunika. Mbasaba wese ibyo bintu man. Reka manze nifatire banze mufate uno munika. Uyu nguyu yinjiza amafaranga, wabyuzi. Ndabizi, ndamubona kuri TikTok. Ndimo nagira ngo abantu banze buzure ari benshi, nyamara kuzura utongera nka Banza uyoherezayo kwa Muswe yanjye, ngende nikorera ibyanjye cyangwa iregeka inyihera. Bwira gikayikoherereza, muhamagara muri tujye twinjiramo, wenda jya imbere ujya inyuma kugira ngo ubibone. Nawe uri fake, wakwiye kuba uyohereza yayiguhaye se? Njye ndi kwifodinga bikanga, wowe mubwira ahita abigukorera. Ase sha amakode. Halo, umva nanjye yimemagara ngo biri kwanga, we niko ari kumbwira. Sawa sawa. Wowe babwira babigukorera. Basore ntabyo uzi wamureze. Nayifodinze byanze, niyo mpamvu nahise nkubwira ngo rumare ifoto y'amashusho. Buriya polisi ntabwo twajya kuyinjiriramo hariya. Eh? Harimo n'ambaye sivile.